Yes, reka nongere ngushimire cyane ukimara kugera hano kuri Rwanda Net TV. Nongera kugushimira cyane cyane nimba ari bwo bwa mbere ukigira hanga. Icyo usabwa no gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi hano tugenda tubagezaho amakuru atandukanye, amakuru mu mikino, imyidagaduro, muri politique ndetse n'ibindi byinshi. N'ahandi rero ni hano kuri Rwanda Net TV. Nge rero nitwa Eric Mweretsi. Reka tubane muri aya makuru tuzindukiyeho muri iki gitondo. Amakuru avugwa mu ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu nk'uko abafana bakunda kuyitazira cyane. Icyo tugomba kugarukaho rero na makuru yacicikanye n'undi ku mbuga nkoranyambaga ejo hashize ku rubuga rwa APR, aho abakinnyi bagera kuri batatu bidasubirwaho ko bamaze n'ubundi nabo gusinyishwa mu bandi bakinnyi ba APR FC. N'abakinnyi rero b'abanyamahanga tugiye kugaruka ku witwa Richmond Lamptey uzajya wambara nimero 8 rwose mu mugongo, akaba ari umukinnyi n'ubundi bakuze cyangwa se baguze n'ubundi bakuye mu ikipe ya Ashanti Kotoko. Ni umukinnyi ufite imyaka 27. Umukinnyi rwose mwiza cyane ku mapase maremare, ku gutindana umupira. Umva, sinzi uburyo nabivugamo, gusa icyo ugomba kumenya nuko ari umukinnyi mwiza ukina n'abandi bakinnyi neza cyane. Undi mukinnyi tugiye kujyaho ni umukinnyi witwa Dauda Yusuf, umukinnyi w'imyaka 23, akaba ari hafi n'undi kuzuza imyaka umukinnyi w'imyaka 23, niko bigaragara hano ku rubuga rwose rwabo. Numero gatandatu rero Pichu, sinzi rwose uko bigiye kujya bigenda, ubwo birumvikana neza ko agiye kujya n'ubundi asimburana na Ismail Pichu Chimimana. Uwo bamwita Dauda Yusuf, umukinnyi rwose karundura, nawe ugiye kujya ukina numero gatandatu mu ikipe ya APR. Undi mukinnyi rero nawe bidasubirwa byamaze kugaragara n'umukinnyi witwa Mamadou Sine, numero rwose uzajya simbizi Mbaoma Victor Mbaoma rutayizamu wanyu rwose. Abafana ba APR sinzi uburyo azongera kujya rwose akina, kuko Mamadou Sine umukinnyi ugara bavuga ko ari umukinnyi uzi kugumana balo. Ikindi ni umukinnyi ufite imbaraga cyane, yaranacenga rwose. Sinzi Victor Mbaoma niba kino kibuga cya Nyamukandagira cyangwa se muri ikipe ya Nyamukandagira niba azongera kubonamo umwanya. Araza rero cyangwa se bano baraza n'ubundi biyongera kuri Aliou Souané, nawe wamaze gusinyishwa mu ikipe ya APR. Ubwo ngubwo abanyamahanga bamaze gusinya mu ikipe ya APR, ubwo bamaze kubamo bane, ni Richmond Lamptey ugiye kujya yambara numero 8 n'undi usimbuye Shaibubu, nk'uko Shaibubu we yamaze kugenda yavuye mu ikipe ya APR kuko ni nawe wabyisabiye. Ubwo ni Richmond Lamptey, tukavugamo uwitwa Dauda Yusuf numero 6 ndetse na Mamadou Sine ndetse na Aliou Souané. Abo bakaba bamaze kuba abanyamahanga bane bashya bamaze kugera mu ikipe ya APR. APR n'umundi rero igiye kwerekeza muri Kagame Cup, Sekafa Kagame Cup n'umundi. Reka tubabwire 11 bashobora kuza kuba bagendana ni ikipe. Mu izamu n'ubundi dufitemo umukinnyi cyangwa se umuzamu witwa Pavel Inzira bidasubirwaho n'ubundi, ni ugomba kukibanzamo kuri nimero kabiri n'ubundi bateganya yuko azaza ari umukinnyi w'umunya Nigeria, ariko kubera ko n'ubundi ataraza, reka kuri kabiri tube tuhashyize witwa Nzotanga, n'ubundi ni ugomba kuba atera muri Sekafa Kagame Cup. Yes, kuri nimero gatatu rero hazakina n'undi munyamahanga tutaramenya n'ubundi ikipe igihugu azaturukamo, gusa kuba ataraza nibirabuza yuko niyo umugabo agomba n'ubundi kuba ahatera. Undi mukinnyi rero ugomba kuba ari gukina kuri kane ni Clément.
we ni bidasubirwa rwose ni Clement. Naho kuri gatano hari umukinyi witwa nubundi Aliou Souané ni ugomba kuba akina nimero gatano. Kuri nimero gatatu nkuko twatumaze kuvugaho mu kanya ni nubita Daouda Youssef. Daouda Youssef niwe ugomba kuba uri gutera nimero gatatu mu ikipe ya Nyamukandagira. Kuri nimero karindwi rwose birashoboka ko bashobora kuzahahengeka ruboneka nkuko n'ubundi mu misezo yashize yagendaga gahengekwa. Karindwi ni ruboneka. Kuri nimero umunani rwose ni Maestro ugomba kuba abatanga imipira rwose, abatanga imipira champagne rwose imva. Ni rumwe rumwe rwose abakozaho imipira inyerera kuri ba rutahizamu ni Richmond Lamptey. Richmond Lamptey n'ugomba kuba ari gutera nimero umunani rwose, uyu we mu mwitege ni Karundura umva. Noneho umukinyi agomba kuba ari guhaya umupasi ma long passes ndetse n'iziri short aho hose rwose aba umva avanga vanga bimwe bya hatari. Kuri nimero 9 na wundi rero ni Mamadou Sy. Mamadou Sy rwose niwe ugomba kuba ari kuri nimero 9 ya Nyamukandagira mu kibuga rwose. Noneho kuri nimero 10, nimero 10 naho haracyari akabazo kuko bavuga yuko bakiri gushaka umukinnyi uzajya uhanyerera gusa. Ni yibizi Ramazan Phil Foden rwose agomba kuba yigaragaza kuri nimero 10. Noneho kuri nimero 11 ni inshuti y'abanyarwanda cyangwa se inshuti y'abafana ba APR na wundi rero bamwita Mugisha Gilbert bakunze kwita Barafinda. Ngayo nguko rero ni amakuru azindutse muri APR aho tumaze no kumenya ko abafana b'Abanyamukandagira rwose batangiye kwigaragaza berekeza muri gihugu cya Tanzania n'undi hagiye kubera Sekafa Kagame Cup. Ngayo nguko rero icyo usabwa we umunyamukandagira cyangwa se umufana w'Abanyamukandagira n'undi ni ukuzabana natwe hano kuri Rwanda Net TV tugenda tukugezaho updates zigenda zivugwa n'undi mu ikipe yanyu mukunda muri benshi. Ni nahangaha rero kuri Rwanda Net TV ndongera kukibutsa ko APR n'ubundi ikiri ku isoko ntabwo irava ku isoko, iracyashakisha kugira ngo izirebe uko n'undi izamenera mu matsinda. Bya bindi biriko bavuga ngo indege nizima bashaka kubicecekesha mu bantu cyangwa se mu bafana n'ubundi ba Rayon Sports nibo bakunze kuba bahangana, APR ikunze kubihangana n'ubundi n'abafana ba Rayon Sports. Reka rero dutegetse turebe gusa inkuru nziza nuko tutagiye tutanyuze muri Rayon Sports yuvuza APR ubundi ugomba kuvuga no muri Rayon Sports. Inkuru nziza nuko Rayon Sports nayo yamaze kuzana umukinnyi umaze kugera mu Rwanda bamwita Omar Mukanya na Jose Bona Robin rwose ajya kumwakira cyangwa se yamwakiye uko byari bimeze akimara kugera ikanombe masaha y'isaha 6 z'ijoro. Ndagushimiye cyane rero nukagiye uhema kutumisinga hano kuri Rwanda Net TV tugenda kugezaho amakuru atandukanye muri siporo, myidagaduro, muri politiki, ibintu byose tugenda tunyuramo kugira ngo ubashe kumenya ibyo ukeneye. Nge nitwa Eric Mweretsi, reka tujye tubana munsi ku munsi hano kuri Rwanda Net TV.